Eza yawe nuko wabivamo ariko gasopo ku bintu bijyanye n'iyobokamana ku bintu bijyanye no gusuzuguza Imana sarongo ibyo bintu rwose ubyiyane nk'icya nukomeza erega mwihaye butamwa na ngenda muravuga turaceceka ibitangaza makuru mwabonye ijambo rega mwihaye butamwa na ngenda mwirwa muvuga ibintu byanyu by'ubupfumu by'ubuginga by'ubugome by'ubugorji uyu munsi n'ukurwana niyo myuka mibi yanyu ngiye biraza nkabijarira nkabijwigiriza rero sarongo niba ushaka kumenya imbaraga z'Imana zindimo komeza wigaragambye gutyo usuzuguza Imana sarongo komeza usuzuguza Imana usuzuguze Yesu mu ndamu zawe umunsi nakweretse imbaraga z'Imana zindimo itangazamakuru ikabimenya uzasebera muri iki gihugu ndakubwiye sarongo wazumvishe neza wakwereka ibiti by'imivumu yo mu Rwanda ikintu ibintu bibitse abazimu benshi kandi abantu bahiye ubwoba bashize ubwoba haba muri leta abantu bose bahiye ubwoba ngo koze ngo kuri ibyo biti ngo cyangwa se ugitemye kiva amaraso cyangwa ngo urapfa icyamubasha n'uburenganzira leta ikambwira ati dutemera ibiti by'imivumu biri mu Rwanda ntakwereka ukuntu mbihata ishoka cyangwa se mbihata ibyuma kabuhariwe bikata ibiti iyi mivumu yose icumbikiye abadayimoni nkayikubita hasi ariko hari ubundi buryo twirukana abadayimoni iyo abantu bakiranutse bagakiranukira Imana hari uburyo dutunga ikiganza abadayimoni bari tukaba twika mu izina rya Yesu ariko abantu bari mu mandazi bararangaye abapfumu bo bari kwamamaza ibyabo ubutumwa bwiza bwa Yesu abantu barabwicariye ibyo bamamaza n'ibikwanga rutamenye iyo batoraguye ngo Imana irabiremye ngo Imana irabivivuye ngo mbonye kuri zindege ngo mbonye yagura amavuta aho kugira ngo bigishe icyo Yesu yabatumye cyangwa se uburyo bigire ku ntumwa ntabwo barirwa bari muri moralite zidafite umumaro gusa barangiza bikagaragara ugasanga uwitsindishijwe nk'uneshejwe rwose warangiza ku munota wanyu mukerekana ko inkoni yawe yirukankanye ngo abapastori ngo bavuye mu rugo rwawe izo ngirwa pastori nazo hariyo nabonye ejo bundi bwati yewe nari mpfuye we nari nguye ati sarongo ndamubonye najyaga mwitiranye reka nkubwire ko ibyo bintu kina nabyo rwose ntabwo aribyo kandi nawe abapastori birwa wirwubeshya ubaha amafaranga bakaza bakabeshya ngo ni abapastori baje kurwanya iyo myuka mibi abo nabo bashobora kuzafatwa n'amaboko ya marayika akomeye kandi abasumiye mwahura n'akaga usibye ko mbifuriza kuba mwasumirwa n'amaboko y'Imana abatera kwihana no kwandagaza sarongo ibyo bintu yagendaga avuga mukabimyomoza kuko ari ibinyoma tuzi kandi tufitiye gihamya ko ari ibinyoma rwose uyu mugabo aba yagiye akoresha ubwo reka hano bakinjira hano iwanjye mu gipangu ahantu ndi barangiza bakinjira mu cyumba cy'amasengesho bagatangira gusenga tutabivuganyeho ibyo bintu wagiye mubitahura mugatahura mukamenya ikinyoma cyishe inyuma ya izi kamera mukabisobanukirwa koko ubwo sarongo arangije bataratangiye bagitangira kuririmba gusenga gatoya abaracomotsa araje asanga umuhungu w'umusekirite atangira gukubita yinjiramo indani arakubita sarongo afite imbaraga zakubita bariya abantu bangahe mwanga nimushyire mu nyurabwenge abantu batinyuka bakagenda bihandagaza bakishorera bakinjira mu nzu y'umuntu batazi aho binjiye ngo bagiye gusenga bagiye kwirukana imyuka mibi ni ikinyoma rero cy'ibinyoma sarongo ishakira amafaranga kugira umuyoboke ariko mwakomeza kumuyoboka mwakomeza kumugira gute sarongo ntavura ntakiza imyuka mibi yagukuramo n'umuntu arongera akagushyiramo indi niko bigenda niko bavura ahubwo jyewe ari umunsi nzakora ikiganiro rero bagahantu kure cyane hatazwi ku buryo n'umuntu wajyaga mu bapfumu yagendaga yihishe akagenda nijoro akazongera kuvayo mu rindi joro ariko uyu munsi wa none satani kubera abanyamasengesho cyangwa se abarokore bagiye bajya mu ntege nkeya batangira kugenda bagwa bibagirwa inshingano zo gukizwa no gukiranukira Imana abadayimo abapfumu barigaragambije babonye umwanya birwa baterekera ku misozi y'u Rwanda baratekera umunsi ku wundi barabandwa uko baterekera niko bakuza iyo mizimu niko bahamagara iyo mizimu ikazikuka ikaza mu bantu abadayimoni kera rero ntabwo babagaho abantu batuye bakundaga kuba munsi y'urutara rw'abaterekera cyangwa se muri ubwo bururi bwabo bwabuze ububakaga cyangwa se muri zambehe na ya mitsima y'amasaka murabizi ibintu byo kubandwa no guterekera byari ibintu bigayitse kandi biciriritse n'uyu munsi biraciriritse turibuze no kumva ijambo ry'umukuru w'igihugu yavuze yakira ikipe y'amavubi ubwo yari ivuye hanze avuga ati kiranega numva tehera amafaranga twajyaga dutanga kimwe cya kabiri kikajya mu bintu by'ubupfumu no kuraguza n'ibintu by'amaroza ati ibyo bintu ni ibintu by'umwanda ntimuzabisubire n'ibibi n'ubundi abantu bankurikiranye sarongo akunda gukora ibintu by'amateatre byo kugira ngo yirihereze abakiriya kurura abakiriya ubwa mbere yarabanje ati yagendeye ku gataro ubwa kabiri ati yagenze hejuru y'amazi ubwa gatatu ati yarobye amafi manini mu buryo budasanzwe ku manywa biriya bintu byose byakoze byose ni ibinyoma bikomeye cyane uretse kuba tuzi ijambo ry'Imana turi mu iyobokamana ibijyanye na kamera na montage ndabizi muri iki gihugu nta n'umuntu wanyomoza nakoze indirimbo z'abahanzi n'amakorali muri iki gihugu ibyo bintu ndabizi rwose wenda nubwo nabaye mbihagaritse ariko ni ibintu nzikari nakoze kuva kera nashoboraga gufata korali nkayifirimira ahantu hamwe nkazayiterekana ngewe ngiye nshaka iyo witegereje rero ukareba uburyo sarongo ngo agenda ngo hejuru y'amazi usanga ari ibintu byo kubeshya nyine n'uwakoze iyo video n'uwakoze montage ugasanga ari nk'ubuswa
bwinshi ku buryo umuntu wize video wize editing ahita avuga ati ibi ni ibinyoma byuzuye ibinyoma. Ikindi cya kabiri kwiriya kuri biriya navuga kuri Sarongo na hantu jyewe nabaye ahantu hari amazi ku kiyaga nabaye ku kiyaga cya Kivu nta hantu ushobora kuroba amafi ngo uyazane mu rushundura ngo abadakubita amazi yenda gucuma rushundura kazana bakinjira hano iwanjye mu gipangu ahantu ndi barangiza bakinjira mu cyumba cy'amasengesho bagatangira gusenga tutabivuganyeho ibyo bintu wagiye mubitahura mugatahura mukamenya ikinyoma cyishi inyuma ya izi kamera mukabisobanukirwa koko ubwo Sarongo arangije bataratangiye bagitangira kuririmba gusenga gatoya abaracomotsa araje asanga umuhungu w'umusekirite atangira gukubita injiramo indana arakubita Sarongo afite imbaraga za kubita bari abantu bangahe nanga nimushyire mu nyura bwenge umuntu abantu batinyuka bakagenda bihandagaza bakishorera bakinjira mu nzu y'umuntu batazaho binjiye ngo bagiye gusenga bagiye kwirukana imyuka mibi ni ikinyoma rero kibinyoma Sarongo yishakira amafaranga kugira umuyoboke ariko mwakomeza kumuyoboka mwakomeza kumugira gute Sarongo ntavura ntakiza imyuka mibi yagukuramo n'umuntu arongera akagushyiramo indi niko bigenda niko bavura ahubwo jyewe ari umunsi nzakora ikiganiro rero bagahantu kure cyane hatazwi ku buryo n'umuntu wajyaga mu bapfumu yagendaga yihishe akagenda nijoro akazongera kuvayo muri indi joro ariko uyu munsi wa none Satani kubera abanyamasengesho cyangwa se abarukore bagiye bajya mu ntege nke yabatangira kugenda bagwa bibagirwa inshingano zo gukizwa no gukiranukirimo ku ntizi imbaraga ngenda nkuramo abantu barwaye abadayimoni ngenda mbirukana ngenda mbirukana ngenda mbirukana mu izina rya Yesu Kristo reka rero tubanze twumve kugira ngo mubyumve neza uburyo njyana n'abashika abarozi cyangwa se abapfumu njya mbashika nkabazana iyo ndimo ndi gusengera abantu barwaye abadayimoni Imana imparinete kampa ububasha bwo kuzuma ingano kumenya ibyo bintu aho biri naho bitabye nkacukumbura uzajye hariya mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana mu kagari ka Ntenyo kuri toro ryitwa Gosheni cyangwa kurusengero rwa Gosheni uzabaze ibyahabereye wenda narashyiramo na video ariko uzabaze ibyahabereye twasengeye abantu barwaye abadayimoni umuntu cyecu umwe arufite abadayimoni ati nago ndakomeza gushya ngenyine hari igiti cy'umuvumu kirahanaha icyo giti cy'umuvumu bagite mbere yuko bagitera bashyize nk'ibintu munsi icyo giti hejuru bashyiraho itaka n'ifumbire baratera ati uko imizi igenda ikura niko ya mashasha agenda acika ashwanyagurika uko ashwanyagurika ariko imiryango ikomeza kubura amahoro gari bwije navuye Samuel azijoro mbira pasteli waho ngo azajye ajyane n'abantu nyamasengesho basenze bateme icyo giti bakuremo ibyo bintu kandi baragiye babikuramo baranabitwitse waye magambo mwabo babuye mu haleluya amen haleluya Yirukanye abazimu n'abadayimoni imbaraga mbi z'abapfumu n'abarozi bazitwikisha amaraso ya Yesu Kristo abarika mu nda nibakire abarika umugongo nibakire abarika amaguru nibakire abarika mu mbavu nibakire Mwizina rya Yesu Kristo rifite ubutware rifite ububasha nirukanye imyuka mibi nirukanye abazimu n'abapfumu turagushimiye mukozi w'Imana urugendo rwiza wakoze rwo kuza ahangaha twanezerewe turagukunze ibirenze kuri ibyo ngibyo nitwabona uko tubivuga ijuru rizavuga ibiruta ibyo twakubwira kuba abantu bangana gutya bari bafite uburemere bari barushye bingana uko ntabwo twakomera Imana amashyi tugashima Data uhoraho Mana shimwa kuko turanezerewe dushimiye Imana rero ibohoye aba bantu kandi muzashima Imana Yesu aracyari ku ngoma mwuka wera nk'umusigira twahawe aracyakora imirimo yahawe n'uyu Mana witwande Kanziga upfana ikintu uyu mwana Kanziga upfana ikintu uyu mwana Nyirakuruwase wamukoreye iki uyu mukobwa wamukoreye iki Kanziga wamenye ko ndi umukozi w'Imana vuga rero vuga nta mikino ufanye nawe wamukoreye iki wamukoreye igitambo cyo kujya kora iki seguru napfa seguru twande Kanziga we kajama he ngo napfa bizagenda bite
narahindahiro eh ivuga ngo Petero eh Margarita nyirabakata eh nyirabyesi bazagira gute badusabire basabire kuki twagiye kwa Mahoro wagiye kwa Mahoro kwa Mahoro maze mukora iki mukora iki mukora iki abana b'imfura bose tuzaje dufata abana b'imfura bafata mu mwe ndagusuhuje kandi nkwifurije ibihe byiza we wahisemo kubana natwe kuri channel yacu ya Isaro TV ahuherereye hose hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye amahoro y'Imana ature mu mitima yanyu abatameze neza kandi namwe mukomeze kwihangana isi nuko itubaniye ubuzima bugenda buhindaguruka umunsi ku wundi ariko kandi none kubizera nabo baha Kristo hari ubuzima bw'iteka ryose aho tutazababara tutazabura abacu tutazasonza tutazahura intambara tutazahura nakaga kagiye gatandukanye aho tutazahura n'abadayimoni tutazongera guhura n'imyuka mibi aho ngaho ni mu gihugu cyo mu ijuru igihugu zaturwamo nabubashye imana cyangwa se bakiranukiye imana nubundi rero ndabashimiye mwe mukomeje kutwandikira mu biganiro byacu muduha comment imana ibahe umugisha nongera kwisegura ku bantu bari kumbaza ati ko uri kuduha ibiganiro byashize ukabuta ari kuduha ibishyashya ari giye bangombwa tumaze iminsi nyine turi gusengera abantu turi mu masengesho bituma tutari kuboneka neza ariko ubu noneho ndumva turaganira ndetse ndagerageza rwose nge nshyiramo akabaraga kuko abantu baravuga ati nyabuna gerageza ijambo ry'imana rigaragare kurica nuko turaryifuza kandi riza ridufitiye umumaro ubwo rero biriya biganiro mubonaho nibyo nakoze mu myaka yashize ya kera yego ubwo nabwo nari nkivuga ubutumwa kuri televiziyo BTN mu buryo bw'ijambo ry'Imana nkumva rero ni ikiganiro cyanyoheye cyane nkongera nka kigarura kugira ngo nawe kigufashe kandi kikuryohere kuko cyo kirimo ubutumwa abwiza bw'ijambo ry'Imana nta kindi kinzanya no muri studio rero abantu benshi bamaze iminsi banyandikira abandi bakamamagara cyane cyane abantu bari Burayi cyangwa se muri Amerika cyangwa n'ahandi hagiye hatandukanye bambwira ati mukozi w'Imana ari ikintu kiri kutuyobira no kututangaza muri iyi minsi turuya kubona tukabona ku ma YouTube abapasiteri bagiye mu rugo rw'abapfumu umupfumu yabakubitiyeho cyangwa se umupfumu yabateje imyuka mibi ese mukozi w'Imana aha niho mugeze bibimeze bite ese bira ibintu biba ari byo koko ibyo rero nibyo numashaka kuza kugira ngo mbaganireho cyangwa se tuvugeho uyu munsi ndavuga ku mupfumu Sarongo mu byo kurukomeje gusuzuguza Imana yacu ndetse ukomeje kuvogera cyane agakabya karengera nyabuna Sarongo rwose mu bantu bagutinya ngiye ntago mbamo iyo myuka ukoresha nta nububasha nta nuburenganzira nta nubutwaro abadayimoni bashobora kungiraho rero kugera uvogera izina ry'Uwiteka aho ntago bishobora gukunda ukomeje mu bupfumu bwawe ugakomeza mu myuka mibi yawe nta kibazo nta nicyo twanahuriraho kindi ariko none utangiye kuvogera ugatangira kugaragaza Imana yacu uyicisha ushaka kwerekana ko ari Imana iciye bugufi na Goliyati yaciwe igihanga bivuga ngo rero Imana usuzugura yakuzira kandi yakumerera nabi itonda ugende gakeya nyabuna numvisha uvuga ko wabaye umudivantiste inkuru za Goliyati na Dawidi urazise ubwo rero witonde mu byo ukinamo byose mu mikino yose sikuzanira amafaranga mu buvuzi bwawe bwose bw'ubupfumu n'ubupfumu kazi bintu ntamenye ubwoko bwabyo witondere izina rya Yesu witondere izina ryitwa izina ry'Imana kuko ntago byakugwa mahoro byakugwa nabi aha ngaha nakubaza ngo uzarebe neza rutanga rw'amaboko ni umupfumu wajya navangwa ni imandwa nkuru y'abanyarwanda cyangwa y'u Rwanda reka mvuge y'u Rwanda by'abanyarwanda byo yababeshye nanjye naba mbeshye nubwo ari umupfumu nawe yayobye inzira gatandukana n'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ariko ntago ajya akora nk'ibintu ukora byo kwirwa tekinika beshya ibintu agakora ibintu kugira ngo abantu bamwemere bamuyoboke ibyo ntago ari byo Sarongo rero ntago ari umupfumu nyawe ni ibintu waje gushakiramo imibereho n'indonke ndonke wenda reka byihorere wenda ni ibintu bijyanye na za ruswa ariko ni ibintu waje gushakira nk'amafaranga birangije rero ushyira nk'imbaraga z'umurengera utangira kugenda kubera kuzi ko abantu benshi bakunda Imana cyangwa se batemera iby'ubupfumu urazana abapastori wahimbye babahimbano wahaye amafaranga mwambaye mwambitse amakote bakaza ngo baje gusenya ibicaniro byawe cyangwa se ibigirwamana byawe cyangwa se ibintu ukoresha byarangiza bikagaragara ugasa nk'uwitsindishijwe nk'uneshejwe rwose warangiza ku munota wanyu mukerekana ko inkoni yawe yirukanka ngo abapastori ngo bavuye mu rugo rwawe izo ngirwa pastori nazo hariyo nabonye ejo bundi bwati yewe nari mpfuye we nari nguye ati Sarongo ndamubonye najaga mwitiranya reka nkubwire ko ibyo bintu kina nabyo rwose ntago aribyo kandi nawe abapastori birwa wirwubeshya ubaha amafaranga bakaza bakabeshya ngo ni abapastori baje kurwanya iyo myuka mibi abo nabo bashobora kuzafatwa n'amaboko ya marayika akomeye kandi abasumiye mwahura n'akaga usibye ko mbifuriza kuba mwasumirwa n'amaboko y'Imana abatera kwihana no kwandagaza Sarongo ibyo bintu yagenda avuga mukabimyomoza kuko ari ibinyoma tuzi kandi tufitiye gihamya ko ari ibinyoma rwose uyu mugabo aba yagiye akoresha ubwo rero
rwose kwamamaza izo mbaraga mbi z'ubupfumu z'uburozi z'ubukonikoni nta nicyo bimaze kandi kinini nabwira abantu bakoresheje imbaraga z'abapfumu murabwira abantu ngo babayoboke kugira ngo mubahe imiti bagubwe neza namwe ntimuguwe neza bapfuye iyo myuka mibi ibatunze nayo babeshaho nabi iyo mutabuza imiryango yanyu mutanga ibitambo runaka reka ne kubyinjiramo ariko ndabizi kandi ndabafite byose ndabisobanukiye cyane kuko izo mbaraga mukoresha ndazishika nkazizana mu ntoki zanjye nkazibweje guza ndetse kubyo nshobora kuzizimuza nibiri iwawe mu nzu we sarongo nkamenya nibiri mu cyumba cyawe byose nayimenye ubwo ubasha narabuhawe izo mbaraga za Yesu narazihawe niba ugira ngo uze kubyumva neza ujye kuri channel yacu ya Isaro TV uri abantu nagiye nsengera bafite imyuka mibi witegereze neza umenye ibyakorwaga nibi nakunda ndibuze kubashiriramo utuntu dutoya muze kureba izi mbaraga bavuga ngo bakoresha hari imbaraga z'Imana zikorera muri twebwe rero zifata iyo myuka mibi yose ubwo rero ibi biri ya bintu byose abantu bagiye bibaza ni ibintu byo kubesha reka rero tumanze dusenga Imana nubundi nze nsobanura kwari ama video mwagiye mubona sarongo yagiye agenda koresha reka dusenga Imana kugira ngo Imana ibane natwe kuko murabizi ko hano Imana tuyiha umwanya wa mbere mana data twese uri mu ijuru ukwiriye gushimwa kuko uri Imana iri hejuru ya byose mana turagushimye ora turinzurinda bene data badukurikirana kuri icano ba umugisha abakomeje kubana natwe batugaragariza ko badukunda batwandikira muri commentaire ubaho umugisha kandi unyemerera ubutumwa bwawe unyuza muri je buze bufite imbaraga zigera ku bantu kandi zikabahindura kugira ngo bamenye Imana nyamana bave mu bidafite umumaro bave mu myuka y'ubupfumu bave mu myuka kujya kuraguza bave mu myuka yo kuroga bave mu myuka mibi idafite umumaro bakire Yesu we wabambwe cyangwa se watambwe rimwe akatubera incungu akatubera igitambo gikomeye cyane ari ukuraho ibyo bizira ari ukuraho iyo myuka mibi ari uturwanirira ari utuneshereza ubuzima bwa misi yose mana abana natwe rero tugire neza mpagaritse imyuka mibi mpagaritse ikirere cy'abazimu mu izina rya Yesu Kristo natwika imyuka mibi ikorera muri sarongo akoresha ndakurutwika imyuka mibi ikoreresha abapfumu bose bari muri iki gihugu cy'u Rwanda abazayimoni abazimu barazikutse bavikuzimu baza mu bantu kandi ntago byari byemewe iyo myuka mibi Yesu Kristo ndagira ngo wigaragaze kandi wese icyubahiro ugende uzimya kandi ukuraho ibyo bicaniro byose bya Bayali dore hari ibitangaza makuru by'ibyirwa byogeza abapfumu birwa bavuga ibintu bidafite umumaro basuzugura izina ryawe mana ngiye gufasha abantu kugira ngo basobanukirwe batahu iby'abapfumu kugira ngo babashe kwirinda izi ncakura zose zirwa zibeshya zikoresheje ibintu bitajyanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana bakoresheje Imana ngo zitwe iz'i Rwanda urakoze kubana nanjye mwuka wera bari nanjye mu izina rya Yesu Kristo amen Imana rero ibahe umugisha kandi bagire neza tugiye kuganira umwanya utari munini tuvuga kuri izi imbaraga mbi z'abapfumu cyangwa se izi imyuka mibi yazikutse tumaze iminsi cyangwa se mumaze iminsi mubona hirya no hino hari indwara zigiye zitandukanye ubwicanyi bugenda bubera hirya no hino ukumva umugore yishe umugabo umwana yishe se cyangwa se yishe sekuru izo mpfu mugenda muzumva hirya no hino ndetse uyu munsi warane dufite indwara z'amayoberane zigiye zitandukanye ngewe buri munsi nsengera abantu barwaye indwara zituruka ku badayimoni uganiriye n'abaganga bwo mu ngeri zose bafite aho bahurira no gusuzuma abantu bavuga ati hari indwara abantu baza barembye tukabasuzuma rimwe na rimwe tukaburamo indwara ibyo byose rero nta kindi kibitera na abadayimoni bazikutse bavuye kuzimu bavuye mu marimbi bavuye mu nyanja bavuye kubirwa bavuye mu bavuye mu tubindi bavuye mu bicuma bavuye mu mahembe bavuye mu bintu bidafite umumaro kuko buriya abadayimoni burya cyangwa se abapfumu ntago bajyaga bakunda kuba ahantu hagaragara abapfumu rero bagahantu kure cyane hatazwi ku buryo n'umuntu wajyaga mu bapfumu yagendaga yihishe akagenda nijoro akazongera kuvayo mu rindi joro ariko uyu munsi wa none satani kubera abanyamasengesho cyangwa se abarukore bagiye bajya mu ntege nke yabatangira kugenda bagwa bibagirwa inshingano zo gukizwa no gukiranukira Imana abadayimo abapfumu bari barigaragambije babonye umwanya birwa baterekera ku misozi y'u Rwanda baratekera umunsi kundi barabandwa uko baterekera niko bakuru niko bakuza iyo mizimu niko bahamaguriye bahamagara iyo mizimu ikazikuka ikaza mu bantu abadayimoni kera rero ntago babaga abantu batuye bakundaga kuba munsi y'urutara rw'abaterekera cyangwa se muri ubwo bururi bwabo bwabuze ububakaga cyangwa se muri zambehe na ya mitsima amasaka murabizi ibintu byo kubandwa no guterekera byari ibintu bigayitse kandi biciriritse n'uyu munsi biraciriritse turibuze no kumva ijambo ry'umukuru w'igihugu yavuze yakira ikipe y'amavubi ubwo yari ivuye hanze avuga ati kera yaga numva te hari amafaranga twaga dutanga kimwe cya kabiri kikajya mu bintu by'ubupfumu no kuraguza n'ibintu by'amaroza ati ibyo bintu ni ibintu by'umwanda ntimuzabisubire n'ibibi nubundi rero ibyo bintu by'ubupfumu byari ibintu by'umwanda bitagaragara bidafite umumaro abadayimoni rero ntibahirahiraga kuza he kuza ku misozi ariko icyatumaga bataza nuko abapfumu baburaga ubwinyagamburiro bakabura ahantu baterekerera ariko uyu munsi umuntu aragenda agahagarara muri kaburimbo rwose agahamagara abazimu bo kugira ngo baze bajye bateza impanuka umuntu aragarara agahamagara birakomeye cyane nari foto naweze mbona umuntu apfukamye imbere y'inkono inkono yari ku mashyiga inkono y'ino y'ibumba ipfundikije indi nkono harimo ari kwiramya harimo ari gusenga biriya byose rero mubona basenga kuriya ni imizimu babazikura bagarura mu isi nako muri iki gihugu cyangwa no hirya no hino ku isi ugasanga iyo mizimu
yaridegembye nyine iridegembya iragenda hirya no hino irinjira mu ngo z'abantu irinjira mu buriri irinjira ubahantu hose abadayimoni barahatinyutse ariko reka batinyuke nuko amasengesho y'abakiranutsi abadayimoni bayaciye intege kubera ko abantu barivanze nibamenya bari bo nibamenya ko ari abantu bahamagariwe gukorera Imana no kuyubaha abantu barangije bajya mu byaha by'ubusinzi ubusambanyi ubujuru ubugomo gushaka impiya gushaka icyubahiro ibintu byose bidafite umumaro biraza byose satana bibinjizamo ariko kandi nyamara bibiliya yaragiye ibaburira ibabwira ati nyabuna mu minsi y'imperuka hazabibi mwitonde mwitwararike uyu munsi wa none rero turwaje indwara nyinshi zikomeye zituruka kuri imyuka mibi y'abadayimoni bahawe umwanya rero rwose haba ari abo banyamasengesho mbere na mbere nshinze amakosa cyangwa abo bakozi b'Imana bari bazima kuko kera umukristo wa Kristo wa nyawe ahantu yabaga atuye nta muruzi wagombaga kuhatura yaranimukaga cyangwa se abadayimoni bagahunga ugasenga bakirukanka hano naraye nsengeye twari dusengeye abantu nshimira abakozi b'Imana babiri baje kumfasha Imana ibahe umugisha twasenze dusengera abantu barwaye abadayimoni umudayimoni umwe yavuga ati rwose ni umuntu warafashwe n'abadayimoni mwirukanamo abadayimoni ba mbere mwirukanamo wa kabiri mwirukanamo wa gatatu haza umudayimoni wa kane rero ngo witwa amahoro ngo warutuye ngo kukirwa ngo warutuye ngo muri Kenya uwo ngo aravuga ati bari barakumbwiye narinje kukureba ati ndakwifatiye umuntu bari bafashe neza yarapfuye byamuniza amaraso akayanyura mu kanwa ariko turasenga umudayimoni aratsindwa ati ndashaje ndi umudayimoni ushaje abo natumye bose barantengushye sinzagaruka muri uyu muntu no muri uyu muryango ubwo rero ibyo bintu byose rero abarokore cyangwa se abakristo no bagiraga uruhare rwo kwimira iyo myuka mibi ntibashe kuza ruto ni ruto igenda yinjira ubu none sigaye yarinjiye no mu nsengero yicaye mu madini birakomeye kandi birababaje ayisigeze cyangwa se ikiremwa kigeze biteye ubwo biriyoboka mana turimo twirwa tuvuga nti bavugira mu nsengero ripfuye ribi cyane turavuga abapfumu bano bagaragara ba Sarongo na barutanga rw'amaboko n'abandi mugenda mwumva ariko no dufite abapfumu bari mu madini birwa bavuga ngo barakora ibimenyetso n'ibitangaza bidafite shinge na rugero nabo baragiye bacisha imbaraga z'imyuka mibi z'abadayimoni ariko namwe mwitonde imbaraga z'Imana zirari kandi igihe kizagera Imana bashyire ku karubanda nuko rero nkabwira abantu bankurikiranye Sarongo akunda gukora ibintu by'amateatre byo kugira ngo yirihereze abakiriya kurura abakiriya ubwa mbere yarabanje ati yagendeye ku gataro ubwa kabiri ati yagenze hejuru y'amazi ubwa gatatu ati yarobye amafi manini mu buryo budasanzwe ku manywa biriya bintu byose byakoze byose ni ibinyoma bikomeye cyane uretse kuba tuzi ijambo ry'Imana turi mu iyobokamana ibijyanye na kamera na montage ndabizi muri iki gihugu nta n'umuntu wanyomoza nakoze indirimbo z'abahanzi n'amakorali muri iki gihugu ibyo bintu ndabizi rwose wenda nubwo nabaye mbihagaritse ariko ni ibintu nzikaye nakoze kuva kera nashoboraga gufata korali nkayifirimira ahantu hamwe nkazayiterekana ngiyewe ngiye nshaka iyo witegereje rero ukareba uburyo Sarongo ngo agenda ngo hejuru y'amazi usanga ari ibintu byo kubeshya nyine n'uwakoze iyo video n'uwakoze montage ugasanga ari ubuswa bwinshi ku buryo umuntu wize video wize editing ahita avuga ati ibi ni ibinyoma byuzuye ibinyoma ikindi cya kabiri kwiriya kuri biriya navuga kuri Sarongo nta hantu njyewe nabaye ahantu hari amazi ku kiyaga nabaye ku kiyaga cya Kivu nta hantu ushobora kuroba amafi ngo uyazane mu rushundura ngo abadakubita amazi yenda gucuma rushundura ararwana kugeza niyo yagejeje hejuru ariko muzacunga iyo video muzasanga Sarongo amafi yazanye nta kubuja na amafi baguriye ibunaka baraza bashyiramo hariya barabeshya ngo barobye amafi kandi ari ibintu byo kubeshya ibyo ngibyo rero nahariya by'agataru urebye ukuntu agenda hejuru biriya ni ibinyoma byuzuye ibinyoma nyine mwe kubera ko mutazi montage mwabyakiriye nk'ukuri ariko jyewe ndababwiza ukuri nshobora gufata umuntu nkabwira nti icara mu bwato butari mu Kivu none nka muhinga agafata ingashyi gye akagenda agashya nkabereka ari mu kirere atwaye ari mu kirere bikabacanga ibyo rero ni ibinyoma yazanye kugira ngo yibonere abantu kandi ko kubara namuyobotse nyina amafaranga murana mushyira kuko hari n'abantu nsengera nkumva ngo nagiye kwa Sarongo ese byagenze gute wapi ugasanga abadayimoni baramuvugiramo n'ubundi batarigeze bagira gute batarigeze bamuvamo rero noneho rero umugabo arangije amaze kujya kwibyo atangira avuga ati mu madini ni ahantu henshi badakunda ibintu by'abapfumu badakunda ibintu byo kuraguza no guterekera noneho rero jyewe reka njye nshaka abantu mbatekeho imitwe afatikanije n'abantu bafite ibitangazamakuru kuri YouTube nabo ndetse bajya bamufasha gutegura ziriya nkuru bakavuga ati ariko Sarongo urumva ko ufite gahunda ngo yo gushima ngo abantu bazaza kugushimira kuba bakijije atuwaretse tugapanga akantu kameze gutya bakagenda bagashaka abasore hariya bakabambika amakote hari nabo nabonye bambitse fime rwose bakinga amaso yabo ariko byanga bikunda baranagaragaye byose ugasanga ni ibinyoma hari aho nabonye kwa Sarongo umunsi ngo abantu bari buze kumushimira abantu baraje baragenda binjira mu gipangu cye bajya mu nzu batangira gusenga ngo baje kurwana n'imyuka mibi ya Sarongo mbabaze kandi musubize bavandimwe abanyamasengesho bashobora abantu bashobora kuva wenda
nishaka mvuga wenda bavuye Karongi cyangwa bavuye Rusizi bakazana bakinjira ni wanje mu gipango ahantu ndi barangiza bakinjira mu cyumba cy'amasengesho bagatangira gusenga tutabivuganyeho ibyo bintu wagiye mu bitahura mugatahura mukamenya ikinyoma cyishi nyuma y'izi kamera mukabisobanukirwa koko ubwo Saro ngarangije bataratangiye bagitangira kuririmba gusenga gatoya abaracomotsa araje asanga umuhungu w'umusekirite atangira gukubita yinjira mindana arakubita Saro ngafite imbaraga za kubita bari abantu bangahe mwanga ni mushire mu nyura bwenge umuntu abantu batinyuka bakagenda bihandagaza bakishorera bakinjira mu nzu y'umuntu bataza aho binjiye ngo bagiye gusenga bagiye kwirukana imyuka mibi ni ikinyoma rero kibinyoma Saro ngo ishakira amafaranga kugira ngo umuyoboke ariko mwakomeza kumuyoboka mwakomeza kumugira gute Saro ngo ntavura ntakiza imyuka mibi yagukuramo n'umuntu arongera akagushyiramo indi niko bigenda niko bavura ahubwo jyewe ari umunsi nzakora ikiganiro cya ministeri y'ubuzima jyewe mu minsi itari yakera rwose kandi cyo ndumva nshaka kuzagikora rwose biriya bintu rero noneho ku muntu wanyu mejo bundi wagiye yo yatangira ubona rwose ibintu yari yabipanzwe avuga ati uyu muntu agitangira wavuga ati uyu muntu afite ishyaka ariko mbonye ari kumwe na Bagiti ndavuga ati uyu muntu arabeshya kuko ntago Bagiti yajyana umuntu ujya gusenya Saro ngo ntibikunda kuko ni inshuti zikorana kandi zihana views Saro ngo hari amafaranga abona kubera ko bamwamamarije abantu bakamuyoboka Bagiti cyangwa n'ibindi bitangazamakuru byo kuri YouTube nabyo hari amafaranga bibona kubera views ntago rero umuntu yajya kureba umuntu ngo ajyane umuntu ujya gusenya ibintu bye umugabo aragenda ati uyu munsi Saro ngo arahinduka uyu munsi ugomba gukizwa uyu munsi ugomba kuva muri ibi ngibi birangije Saro ngo umugabo aragenda afata amahembe akubita hasi akubita akagera agakono k'intuza afata icuma mwarabibonye ibintu byabaye udukino twose twabereye hariya biriya byose rero ni ibintu by'ibinyoma ni ibintu Saro ngo nyine akora kugira ngo abereke ko ngo n'abakozi b'Imana ngo iyo bageze imbere batsindwa iriya nkoni ye ngo irimo imitsindo ngo inkoni ye ngo ayikoreshe icyo ashaka reka nkubwire Saro ngo kandi giye rwose nkubwize ukuri iyo nkoni yawe uvuga ngo uteza abantu ubwoba jyewe niba uri umugabo ukaba wizera izo mbaraga zawe z'imyuka mibi z'abadayimoni ukoresha uzampamagara nanjye nzane itangazamakuru ryanjye nzane na kamera yanjye nushaka uzane na ba Bagiti usibye ko wenda badashobora kubya uploadinga kubera ibizakubaho nze mbimenagure byose niyo nkoni yawe nyifate nyivunaguremo abantu babireba imbona nkubone ni wibeshya gatoya nkwereka iki iyo nkoni gukorera wabyumvise byo niyo nibiteka mutwe mubesha ikindi kabone niba ufite imbaraga z'abadayimoni usibye ko ufite dukeya imbaraga zose wagira z'abadayimoni nzifata mu ntoki nkazijwigiriza mu izina rya Yesu ubwo butware Yesu yarabumpaye niba ushaka sinangombwa ngo nabyemere ntago ari ngombwa ngo ubyemere ariko kugira ngo mbikwereke uzohereza abadayimoni basange hano nkwereke icyo mbakorera mbohereze mbakugarurire bagukubite bakubuza amahoro kugeza igihe urayamanika wabyumvishe neza iyo myuka mibi rero iva ikuzimu imibadayimoni baba mu nkono baba mu dusafuriya baba mu bihuru baba mu marimbi baba izo mana imana nyamunagani imana zimaze iki wabyumvishe ibi bintu rero nuko babeshya bantu mujya mu bapfumu rwose ndabinginze musigeho ntago ari byo ntago ibintu rwose bijyanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana kandi Imana izahana abantu bayoboka ibigirwamana cyangwa se baramyibigirwamana cyangwa se bajya gushaka iyo miti ubu uyu munsi wanone turwaje abantu ngo bagire ibintu bibagendagendamo abantu usengera ngo yumve ikiyoka kiri mu kizenguruka munda hari n'uwambwiye ati yagiye kubona abona inzoka zirazamutse zinjira mu kanwa abantu bakubwira jyewe ibintu bambwira nabanje kugira ubwoba bakibimbwira ko Imana iza kuntiza imbaraga ngenda nkuramo abantu barwaye abadayimoni ngenda mbirukana mu izina rya Yesu Kristo reka rero tubanze twumve kugira ngo byumve neza uburyo njyana n'abashika abarozi cyangwa se abapfumu njya mbashika nkabazana iyo ndimo ndi gusengera abantu barwaye abadayimoni Imana imparinete kampa ububasha bwo kuzuminga no kumenya ibyo bintu aho biri naho bitabye nkacukumbura uzajye hariya mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana mu kagari ka Ntenyo kuri itorero ryitwa Gosheni cyangwa kurusengero rwitwa Gosheni uzabaze ibyahabereye wenda narashyiramo na video ariko uzabaze ibyahabereye twasengeye abantu barwaye abadayimoni umuntu kecuru umwe arufite abadayimoni ati ntago ndakomeza gushya njyenyine hari igiti cy'umuvumu kirahanaha icyo giti cy'umuvumu mbere yuko bagitera bashyize nk'ibintu munsi y'icyo giti hejuru bashyiraho itaka n'ifumbire baratera ati uko imizi igenda ikura niko ya mashashi agenda acika ashwanyagurika uko ashwanyagurika ariko imiryango ikomeza kubura amahoro gari bwije navuye samwe azijoro mbwira pasiteri waho ngo azajye ajyane n'abanyamasengesho basenze bateme icyo giti bakuremo ibyo bintu kandi baragiye babikuramo baranabitwitse wabyumvishe neza wakwereka ibiti by'imivumu yo mu Rwanda ikintu ibintu bibitse abazimu benshi kandi abantu bahiye ubwoba bashyize ubwoba haba muri leta abantu bose bahiye ubwoba ngo koze ngo kuri ibyo biti ngo cyangwa se ugitemye kiva amaraso cyangwa ngo urapfa icyamubasha n'uburenganzira leta ikambwira ati dutemera ibiti by'imivumu biri mu Rwanda nakwereka ukuntu mbihata ishoka
cyangwa se mbihata ibyuma kabuhariwe bikata ibiti iyi mivumu yose yose icumbikiye abadayimoni nkayo kubitasa ariko hari ubundi buryo twirukana abadayimoni iyo abantu bakiranutse bagakiranukira Imana hari uburyo dutunga ikiganza abadayimoni bari tukaba twika mu izina rya Yesu ariko abantu bari mu mandazi bararangaye abapfumu bo bari kwamamaza ibyabo ubutumwa bwiza bwa Yesu abantu barabwicariye ibyo bamamaza nibikwanga rutamenye iyo batoraguye ngo Imana irabiremye ngo Imana irabivivuye ngo mbonye kurizi ndege ngo mbonye yagura amavuta ahugira ngo bigishe cyo Yesu yabatumye cyangwa se uburyo bigire ku ntumwa ntabwo barirwa bari muri moralite zidafite umumaro gusa bamaze kwicarira reka nivuga ngo bicariye Yesu nta wamwicarira ubutumwa bwiza babuteye umugongo barangije ikinyoma cyubakirwa ku ruhimbi bahagaze ku ruhimbi kumbi bahagaze hejuru y'abazima kugira ngo bahagarare hejuru y'ijambo ry'Imana Imana rero ibagirire neza nyuma yo kumva ibyo bintu ndaje dusoma ijambo ry'Imana tugana ku musozo kugira ngo tuzane umucyo tubabwire ntago turakomeza kwemera ko abadayimoni bakomeza kutwishima hejuru batwicira abantu bati bakomeza batugirira nabi hari amabanga menshi mbitse narebye kuyashyira hanze ngira ubwoba ngomba kubwira impfu z'abantu bacu bari kugenda bapfa n'uburyo bategura ibitaramo n'uburyo bategura ibintu byo kuza kubandwa no guterekera merutse kubona ahantu umuntu yapfuye bakoze imihango ikomeye cyane ngiye kubona mbona abapastor umpastor araje arigishije abantu barasenze bamaze gusenga naho abantu baraza baza guterekera ngo dusuhurize saa y'inzoga ngo dunkurururururu bya bintu bavuza by'ibirumbeti baraterekera abapastor n'abanyamasengesho bapfuye amaso ntibamenye ibiriho baba mu gitaramo cy'abaterekereza cy'abatongera reka twumve witwa nde Kanziga upfana iki n'uyu mwana Kanziga upfana iki n'uyu mwana nyirakuru wase wamukoreye iki uyu mukobwa wamukoreye iki Kanziga wamenye ko ndi umukozi w'Imana vuga rero vuga nta kintu utanye nawe wamukoreye iki wamukoreye iki wamugize igitambo kiki cyo kujya kora iki Seguru napfa. Seguru yitwa nde Kanziga we? Kayijama. Kayijama he? Ngo napfa bizagenda bite? Narahindahiro. Bivuga ngo Petero, Margarita, Nyirabakata, Nyirabyesi. Bazagira gute? Badusabire. Babasabire kuki? Twagiye kwa mahoro. Bagiye? Kwa mahoro. Kwa mahoro. Maze mukora iki abana b'impfura bose tuzajya dufata abana b'impfura bazamufata mu umwe uyu nguyu mwatwaye umwana we byagenze bite oya arabitse umwana wabitse he mwabigenje mute amaze kurya Tugira dute. Munda. Nagiye munda. Munda mwakoze iki? Kafashe umwana. Yego. Mukura muri nyababyeyi. Umukura muri nyababyeyi. Ahita apfa. Uyu we mwamukoze iki? Naye magambo mwamubwiye umwana amaze gupfa. Mwamubujije? Kurira. Ngo narira byagenda bite? Turamujyana. Kandi ari ibindi agomba kuzajya akora nibice azajya akora azajya agira ati buri mu kwezi kwa karindwi n'ukwa munani umuganura ni umunsi umuganura w'abazigaba niyo mpamvu itariki ya karindwi n'iya munani mukunda kwica abantu ukwezi kwa karindwi n'ukwa munani muhakora iki tubagiye ne tukajya ku ruhande rumwe ubundi tukarushya tugacukura muri saro tukarutabikamo ubu niho bitabye ahagana hitwa kwande kwa Kayijama he no kwa Ntarama ndashaka kujyaho nkabitaburura uneza amatwi ndashaka kujyaho nkagira ne abandi mwatwaye muri uyu muryango ni bande hari abana mwatwaye ni bangahe
twatwaye benshi. Aha, uwitwa nde nande? Uwitwa Jado. Yego, nuwande Jado? Nushumbuje. Nuwundi yego? Na Christian. Yego. Akandi gahinja kagakobwa kuko ashumbusho. Yego. Atanasi dutwara umugore we. Atanasi atuye hehe? Ikarembo. Ikarembo? Aha, komeza. Twakuyemo inda z'umugore eshatu. Yego. Kwa Yosefu naho twatwara umwana w'umuhungu duhagarika urubyaro. Aha. Kwa Ngazari dutwara abana batatu, hasigara batatu. Aha. Kwa Maniragena na dutwara umwuzukuru. Aha. Abo bose n'aba mu kwa karindwi. Bapfa ryari tariki zingahe? Bapfa ryari? Mu matariki ya mbere. Yuko kangahe? Yuko karindwi. Nuko kangahe? Nuko munana. Daimoni mu gihugu hose izi tariki mukora iki? Mu gihugu hose mukora iki? Na gari twege ni bagenzi bacu. Bakora iki? No umunsi wo gusarura. No umunsi wo gusarura? No ukwezi ko gusarura. Kwa kangahe? Kwa gatandatu, kwa karindwi, kwa munani. N'amezi yo gusarura. Mugatwara abantu bameze bate? Umuntu udasanzwe mu muryango niwe tujyana. Udasanzwe? Afite ibihe bimenyetso? Noneho rero ngiye kugutwika Ephraim ugenda umukubite yego yego kindi nizera ko cyacitse burundu cyajyaga kikerekana ko abantu bari ne bitekerezo bishingiye ku mushaka kuvuga igitabo bunyacyaro kuko abanyacyaro ntabwo nta cyaha bafite kuko umunyacyaro ntabwo ari icyaha ibyiza ubujiji bugayitse kera abantu bajyaga banyura ngo hafi 50% igice cya mikoro yagombaga kugenda ku mipira cyagendaga mu bintu byo kuraguza ibintu byo kuroga abantu bakajya mu izamu bagapfunyikamo ibintu bakajya biriya ni rwose mu bintu bya discipline kandi no mu bintu byabasubiza inyuma mu ngera kuzimira ntimuzabikore ntimukabigemo mujye mukina mwigirire icyizere umenye ngo umukinnyi warateguwe kipe yarateguwe yajyamo igakina igatsinda cyangwa igatsindwa birasanzwe ariko mujye mwibaza ari ababikoraga batsindaga buri mukino wose none se ko bisa n'ubundi ubikoze utanabikoze birasa uratsinda cyangwa ugatsindwa Sinjye rero byari bifite guha abantu amahirwe yo gutsinda buri gihe ukabyerekana none wenda nagutega amatwi nkumva ngo ariko mbwira ubigenze ute ariko igihe ubikoraho buhoro uwa nyuma kuko itimu zacu zatsindwaga kuva kera asanga bagiye no muri za sekafa ziki bakavamo ari abanyuma ariko bakoze ibyo ngibyo none se wabikoraga ngo ubu wa nyuma wabikora ngo ubu hanyuma wabikora nko gushaka kugira ngo ubu wa mbere ariko ukareba mu myaka itanu ubaye wa mbere kangahe ariko se buri munsi ko wakoraga ibi icyo ubwacyo gikwiye kuba kikwereka ngo ibi ni amanjwe nta kintu bivuze ni kwandavura ni uku ni ubugingo butupu kabisa ugasanga babirimo barajya mu izamu barakora ibidakorwa ibyo muzabirekera abandi babibonamo ntimuzabijyemo kera nayaga mbibona nkabibwira aba Haleluya Haleluya Ora, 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 ora
Nirukanye abazimu n'abadayimoni, imbaraga mbi z'abapfumu n'abarozi, ndazitwikisha amaraso ya Yesu Kristo. Ta Yesu, abarinda mu nda nibacire, abarinda umugongo nibacire, abarinda amaguru nibacire, abarinda mu mbavu nibacire. Mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware rifite ububasha, nirukanye imyuka mibi, nirukanye abazimu n'abatakatifu. Turagushimiye mukozi w'Imana, urugendo rwiza wakoze rwo kuza ahangaha, twanezerewe, turagukunze. Ibirenze kuri ibyo ngibyo nitwabona uko tubivuga, ijuru rizavuga ibiruta ibyo twakubwira. Kuba abantu bangana gutya, bari bafite uburemere, bari barushye bingana uko, ntabwo twakomera Imana amashyi. Tugashima Data uhoraho. Mana shimwa kuko turanezerewe. Dushimiye Imana rero ibohoye aba bantu, kandi muzashima Imana. Yesu aracyari ku ngoma. Mwuka wera nk'umusigira twahawe, aracyakora imirimo yahawe n'Imana. Witwande rero dusome amagambo y'Imana dusanga hano muri Reka dusome amagambo y'Imana dusanga mu Bakorinto ba kabiri ibice byaho 10 n'udushaka duhere ku murongo wa mbere murongo wa gatatu twumve icyo watubwira avango nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi murongo wa gatanu niho nashatse ngo dutindeho dukubita hasi impaka n'ikintu cyose kishirira hejuru kurwanya kumenya Imana dufata miri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomororere Kristo kandi twiteguye guhora kutumvira kose ubwo kutumvira kwanyu kuzasohora aya ni amagambo y'Imana umukozi w'Imana Pawulo yanditse avuga ngo dufata miri kandi dukubita hasi tugasenya ikintu cyose gishaka kwishyira hejuru mu kurwanya Imana yacu cyangwa se mu gusuzuguza ubutumwa bwiza cyangwa se mu gusuzuguza izina rya Yesu Kristo ari byo nabwiraga uyu mugabo Sarongo n'abandi bapfumu rwose reka mbabwire nimupfumuze nimucirire izo nyabingi zanyu mucirire ibyo bigirwamana byanyu nabyo bibatesha umutwe nabyo bibabuza amahoro bibabeshaho nabi aho abandi barira ku maparato meza barira ku madongo meza barira bicara ahantu heza bakabategeka kwicara ku ngata cyangwa se bakabategeka kurira ku nkoko mukarya za rukacarara ibyo bese ibintu byose bikunda guterekerezwa mibutse ko abadayimoni buriya cyangwa se imyuka mibi ikunda kunywa amaraso ikunda kurya inyama umutsima w'amasaka urwagwa n'iki kindira ibindi ntago mbyibuka ibyo nibyo bintu abadayimoni bakunda gukoreramo ariko ugasanga abantu nabo baterekera cyangwa se baraguza ntabwo mu byukuri nabo bagira amahoro babeshwa ko cyangwa se babyinjiramo babwira ko bibaha amahoro ndetse n'ibintu babahanga bibasha kubarinda ariko birababesha ikimenyetso murara murota nabi hari umupapa nahamagaye ejo bundi ndi gusengera umwana we mubwira nti ariko papa nti kurotura rucukura imyobo bite atangira kurya indimi uwo mudayimoni witwa amahoro nijoro namufatiye hano ndi kumubaza yari yafashe umwana yenda kumwica yavuze nabaye ni umuryango wabo ngo isengwa ducukurira imva ngo turamujyana karara ducukurira imva z'umuntu ugiye gukurikiraho ugiye gupfa nawe rero nubwo uri umupfumu nkubajije byonyine uvuze inzozi zawe mitamenye ibigukoresha n'ibigutuyemo wabyumvishe namwe rero nta mahoro bibaha bibabuza iki bibabuza amahoro rero bakristo bene data ibi bintu nimubigendere kure niba utari n'umukristo rwose ibintu byo kubandwa guterekera kujya mu bapfumu imana ibyanga urunuka twari busoma amagambo menshi agenda byerekana ingaruka mbi z'abapfumu n'abarozi uko bizabagendekera mwabyumvishe ariko nago ndi butinde kuko ndumva nshaka kujya ngerageza rimwe na rimwe gukora ibiganiro bigufiya ikindi muzajya mwumva
reka dufasha abantu kugira ngo basobanukirwe izimyuka mibi y'abapfumu n'abarozi uburyo bayikoresha n'ubwo buryo bayiterereza. Nabwiye ko hari abantu umva kumva ngo umutwura murya umutwe udasanzwe akajya kwa muganga bikanga, undi yamasa kumva ahora murya se cyangwa se ku muntu ngo hari ikintu kitambitse mu muhogo ngo gihora ngo gihagazemo gishinze, unda kumva kera bataramenye ibyo aribyo barabeshya ngo ni inzoka yahagazemo ngo za nzoka zo munda kandi ari imyuka mibi babashyizemo, undi ati gituza gihora kindya, undi atumurira uhurwika ari umuntu nigeze nsengera yahoraga atosa isuyime ayishyira ku mubiri mu minota ingahe isuyime ikaba yumye kubera ubushyuhe bagafite bamutereje. Hari abandi bakubwira ati numva intozi zigendagenda mu mutwe, undi ati numva inshishi zintondagira, undi ati numva mu maguru yanjye hari ikintu kirukankamo, undi ati numva umwana ari mu nda harimo umwana kandi sintwite sinashatse, abandi kumva ati ndyamana n'ibintu bimeze ukuntu bishinyitse ukuntu abantu bafite ibintu byinshi rero baterereza mu nzoka mu nshishi mu bikeri mu ntozi mu ipusi mu imbeba n'ikihe kinyamaswa kindi di urumva bafite ukuntu bohereza ibintu bagakorera mu miyaga bagakorera mu mvura. Nzababwira uburyo abarozi bo ku rwego rwo hejuru pana baba hano bo mu Rwanda, abarozi bo ku rwego rwo hejuru uburyo bashobora kugwisha imvura mu gihugu ahantu ku buryo imvura izikica abantu. Ibyo nzabibasobanurira n'izindi mbaraga abanyarwanda badafite ni imbaraga z'aba iliminati bo hejuru. Aba banyarwanda muva ngo ni abapfumu baciriritse nyine bakoresha za baba dayimoni bitwa ngo ni abakurambere babo cyangwa se ngo ni imana z'i Rwanda, zandi ngo ni imana yizi ngo ni imana z'i Rwanda. Nzababwira abandi bapfumu bo ku rwego rwo hejuru bashobora kugwisha imvura bakaba bazimya neza umugi cyangwa igihugu. Ibyo nabyo nzabibasobanuriraho uburyo bikorwa n'uburyo bigenda. Niba babwira ngo abakonikoni babaho imana Mose yagiye imana yamutumiye kwa farao kugira ngo ajye gucyura kuburira farao arekura abisirayeli batahe. Imana yamubwira Mose abaza imana ati nzitwaza iki ni cyo kimenyetso kizerekana ko ntumiyeyo, ati yo nkoni yawe uzayishyire hasinduka inzoka. Ni kera ku ntangira y'isi rwose ntangiye isi itangira kubaho. Noneho Mose arangije ashyira inkoni hasi ashize inkoni yasinduka inzoka, abakonikoni ba farao babigenza batyo. Usiye ko nyuma Mose yaje gukora ibitangaza bikomeye cyane kugeza n'igihe abana b'imfura mu gihugu hose bashize bapfuye, ndetse no kugeza ingabo za farao zanze kuva ku izima zigakurikira ubwoko bw'Imana ubwo farao yarazirekuye nabwo baza gushirira mu nyanja ndetse n'inyanja icikamo kabiri. Ibitangaza by'abadayimoni rero birahaba ariko ntacyo bivuze imbere y'Imana, kandi ibyo bitangaza by'abadayimoni ntibiramba nta nubwo bitanga umucyo nta nubwo bitanga ubuzima. Kuko urugero ugiye ku mupfumu cyangwa se mu barangi cyangwa se ahantu baterekera bakubwira intsinzi yawe ngo ni iyi n'iyi, ariko iyo ntsinzi mu by'ukuri bashobora gusinziriza ibidayimoni bikurimo bakoresheje ibindi, niko babigenza. Bashobora gusinzirisha ibidayimoni bikurimo bakoresha ibindi bidayimoni. Niba ibidayimoni byagutegekaga gusara cyangwa se ntusinzire, ahubwo bakoresha ibindi bidayimoni biguha gusinzira, noneho byo bikaza bikangiza ibindi. Nzabinjirira neza mbabwira amayeri y'ibi bintu bohereza mu bantu uburyo byinjira n'uburyo muzajya mubicakira, urabyumva. Nzanabasobanurira uburyo aba bapfumu bakorana n'abantu babarozi cyangwa se n'abantu babagome. Umuntu akagenda avuga ati jyewe hari mfite umuntu wantwariye isambu cyangwa se wampemukiye ndashaka kumuroga. Umupfumu akavuga ati turamurogesha iki, hitamo tiki tibisinyire amaraso ye cyangwa se ibyo azaba bizakubazweho. Wazumvishe noneho akamuhereza ibintu agenda agakora akavuga amagambo cyangwa agatongera ahantu bikagenda bikinjira mu bantu. Icyo nzakibategurira kugira ngo mubimenye na kwa kundi ujya kumva akantu kameze nk'akakujombye ku mubiri, nzababwira ibanga muzajya mukoresha kugira ngo abo badayimoni bari baje kwinjira bahite bagenda mu izina rya Yesu. Hari amabanga menshi mbafitiye mu minsi mike. Uyu mukobwa wacu rero namara gukomera mwaramubonye hano kuri YouTube avuga ukuntu uburyo abadayimoni bari baramugenje n'uburyo imiryango yabo ikorana n'imyuka mibi baterekera babandwa n'abantu bagiye bica mu miryango yabo abadayimoni bivuga. Noneho tuzavuga ibindi byabayeho bwa nyuma umudayimoni mukuru wo umuryango wabo yizingo yaje guhangana nanjye ngo aze kwica uwo mwana. Byose muzagenda mubimenya. Tuzababwira amayeri menshi. Hari abantu bajya kumva ngo hari ikintu cyamfashe hano. Hari umwana w'umukobwa amaze iminsi mbona kuri YouTube ari mu bitaro byo mu Mutara, nzajya no kumusura. Yavuze ukuntu yagiye kumva yumva ngo hejuru y'umukono ngo haramuriye, ngo ari mu kazi ngo haramuriye, yumva harashyushye. Bigenda gutyo bimara iminsi, nyuma rero biza guhinduka kanseri ituruka no mu muhogo igera no mu biha. Nzababwira aba badayimoni ukuntu binjirira mu muntu bagateza kanseri. Baza ari umudayimoni umwe cyangwa se baza nta mbaraga bafite kugira ngo udahita ubatahura. Iyo uri umuntu w'umurokore cyane bo baza bijijishije bakaza ari akantu gatoya nka kwa kundi imbeba iruma igahuha kugira ngo utamenye ibyo ari byo, ariko buryo uba winjiriwe. Hano mu rugo hari abantu ejo bundi bahaje baje kunsura
ndavuga mu rugo ndivuga muri studio kagira ngo ni mu rugo baje mu rugo noneho bageze mu rugo umwe afatwa n'inkorora ndafatwa n'inkorora mpitamenya ko hari ikintu kidasanzwe ni gutuye umuntu batakorora go yagakorora yagakorora ndasenga kumbo umudayimoni mahoro yari yaje kwiba wa mwana yanamuteruye yamuteruranye na matera yagiye uko nsenga wa umudayimoni akubita ikimatera hasi na wa mwana akubita hasi noneho ba bantu bahita bakira ariko Imana yampaye imbaraga ndasenga numva sinzi impamvu ndi gusenga numva rwose noneho umunsi rona ndikurukana umudayimoni avuga ngo burya ngo waratwi waranyirukanye sinamujyana ngo nawe nje kumujyana kugira ngo ajye akora kubera ko abanyembaraga bose nakoreshaga imbaraga warazimaze wazibamazemo kubera amasengesho twagiye dusenga Imana ariko twakwihisha inyuma nakwihisha inyuma y'inzu ati ndongera ndagaruka ndiyoberanye ariko mukuramo nzababwira imitego yose uburyo abantu babatega n'inzozi zikubaho izo nzozi zikaba ari imyuka mibi wahangana gute n'inzozi zatangiye kugutera ari ubwa mbere kuriho turya inyama mbisi kuriho tugenda ingendo zitarangira kuriho tusambanywa na buri munsi usambanywa kuriho ibintu byinshi nzababwira ibijyanye n'inzozi kugira ngo musobanukirwe iyi myuka mibi y'abarozi ndetse n'imyuka y'abapfumu ikindi nari ndo mvuga ku nzoka nigeze numva rutanga rw'amaboko avuga ngo inzoka niza mu nzi wawe cyangwa mu mbuga iwawe ntuzayice ngo azaba ari umugenzi reka mbabwira arababeshya iyo ni imyuka mibi muzice daimoni musenge mwice daimoni mu izina rya Yesu nta na rimwe inzoka yigeze igira ubusabane n'umuntu ni naribwa si inkoko si ihene si inka tworoye mu rugo cyangwa si ingurube cyangwa si iki nta nubwo inaribwa mwazumvishe kugira ngo byumve isomye itangirira ibice bitatu ku murongo wawo wa 10 wenda mwe muzasome hose mwumve iyi inzoka muzahere ku murongo wa mbere itangirira ibice bitatu yere ku murongo wa mbere umanuke wumve icyo iyi inzoka yakoze ariko benshi murabizi uburyo yashutse Adamu yashutse Eva nawe agashuka umugore we araho Satani yahereye guteza kaga no kuzana izi ntambara n'akavuyo mubona zigenda ziba zirya no hino n'indwara zigiye zitandukanye burya bikomoka ku bakurambere bacu Satani yashutse abashuka akoresheje iki akoresheje inzoka ariko mwumva ikintu Imana cyangwa Uwiteka Imana yabwiye iyi inzoka Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose uzagenda ukururinda uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urubyaro rwawe n'urwe ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino inzoka nta munsi n'umwe yigeze igira ubusabane n'abantu ni igisimba kibi gikomeye cyane cyavumwe ku buryo kutakica n'ugukosa ntuzakica wagiye muri parike ntuzakice ntuza mu rusisiro rwa RDB aho izo nyamaswa ziri ariko ni gusanga iwa uzayice baba baje ari abadayimoni cyane budafite imbaraga urumva uzasenge utokeje mu izina rya Yesu icyo kiyoka kigende nubona ibikeri biji wawe menya ko watewe nubona intozi zikoze umurongo mu nzi wawe zigenda gutya menya ko watewe bakoherereje nubona inshishi zikoze umurongo gutya menya ko watewe bakoherereje niwumva ibipusi biri kurwanira iwawe nta pusi utunze menya ko bakoherereje niwumva ibiko inkoko ziri kaguhera saa yine z'ijoro menya ko watewe niwumva iwawe hari ibintu bidasanzwe umva ko watewe mwabyumvishe neza tuzababwira rero uburyo mugomba kujya mwihisha kwanza nimukizwe mwakire Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanyu kuko abadayimoni bari muri iyi si bameze nk'imisenyi iri ku nyanja abadayimoni nababwiye ngo bavuye mu bubiko bwabo ubundi Yesu yari yarabakatiye ikuzimu ntabwo bagombaga kurenga ngo bazamuke bazi ikuzimu ariko kubera abakozi ba Satani abapfumu abakonikoni birirwa babandwa baterekera hirya no hino mu gihugu imisozi yacu y'i Burundi ya Kongo yo ku isi hose yuzuye nk'abadayimoni kubera iki kubera iyo myuka mibi rero ndashaka kubwira Sarongo komeza upfumagure ariko kubwanye navuga nti Yesu mufate umuhindure ave mu bidafite umumaro umwereka ko umuntu utaraguza umuntu udakoresha ibintu by'ubupfumu nawe abaho uzi ukora imirimo nk'abandi bose wowe Sarongo ukora imirimo nk'abandi cyangwa se uvure bisanzwe bya kizungu bizwi ariko ibyo kurara uterekera ubandwa n'ubukono bw'amafuti ibyo ntabwo bibereye umugabo nkawe ntibereye umuntu nkawe rwose Sarongo wagarukira aho ngaho ariko niba warabihisemo ukumva ko ibyo nabyo bizajya bikindura imiryango yanyu nawe waba ushatse gukindura ukabakindura komeza endereya icyo uzasarura uzakibona ariko ineza yawe nuko wabivamo ariko
gasopo ku bintu bijyanye n'iyobokamana ku bintu bijyanye no gusuzuguza imana sarongo ibyo bintu rwose ubyiyane nk'icyaha n'ukomeza erega mwihaye butamwa na ngenda muravuga turaceceka muravuga bitangazamakuru mwabonye ijambo rega mwihaye butamwa na ngenda mwirwa muvuga ibintu byanyu by'ubupfumu by'ubuginga by'ubugome by'ubugoryi ngo murimo muravuga muvuga ibikise ibyo muvuga ni ibiki muratizo iyo mizimu yanyu mwirwa muzikura iyo mizimu yanyu ni mizimu y'ubwoko ki rwose musiye mwarubatse amazu meza mwashyizeho ibicaniro bya bayari by'abazimu by'abakonikoni by'abarangi bya po mu izina rya Yesu ariko ibyo hari abakozi b'Imana bahangana nabyo nago Dawidi yishe Goliyati nago uyu munsi tugikoresha ziriya ntambara uyu munsi ni ukurwana n'iyo myuka mibi yanyu ngiye biraza nkabijarira nkabijwigiriza rero sarongo niba ushaka kumenya imbaraga z'Imana zindimo komeza wigaragambye gutyo usuzuguza Imana sarongo komeza usuzuguza Imana usuzuguze Yesu mu ndamu zawe umunsi nakweretse imbaraga z'Imana zindimo itangazamakuru ikabimenya uzasebera muri iki gihugu ndakubwiye sarongo reka turekere aho ngaho dusenga Imana Imana y'amahoro bagire neza kandi barindi bane namwe mwirinda abapfumu mwirinda imyuka mibi niba urwaye ajya kwa muganga bagusuzume indwara niba yanze gukirara abanyamasengesho nubwo ari bakeya ariko rero abanyamasengesho nabo ntabwo nababizeza kuko nabo basigaye bameze nk'abapfumu uragenda bakaguca amafaranga kandi gusenga ntago ari ikiguzi dusengera abantu ku buntu iyo uri umukozi w'Imana usengera abantu ku buntu rero ahubwo nabwira ngo nimukizwe mwegere Yesu nimumara gukizwa mujye mwisengera niba ushaka kubimenya hari ikiganiro ngiye gushyira muri komanteri hano kuri iki ngiki mukurikirana icyo kiganiro kugira ngo ujye ubasha kumenya uburyo uzajya wisengera nawe kugira ngo iyo myuka mibi gutera nijoro ibikuniga ibigize gute ibyitwaje ubuhiri ibije bishinyitse bidafite mu maso bidafite byose umenye kuntu bicakira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo wambwe ku musaraba igorogota ndabashimiye rero nago nayo ukomeza kureka ko umufilisitiya akomeza kwigaragambya hejuru y'Imana yacu icyo cyo nago cyari bukunde kandi nagombaga kuza mpagarariye turi abambasaderi bahagarariye Imana dukwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo igihugu duhagarariye rero ntago uzatuka Imana ngo tukwihorere ntago uzigaragambya hejuru ya Yesu ngo tukwihorere ibyo ngibyo bizagira ahantu bigira gute bizagira ahantu bigarukira ntabwo rero umufilisitiya yakomeza kwidegembya hejuru y'Imana yacu ba Dawidi baracyahari sarongo tuza mu izina reka dusenga Imana mana data twese uri mu ijuru turagushimye kandi turaguhimbaje neza n'urukundo rwawe navugaga imbaraga mbi z'abarozi n'abapfumu uziri hejuru kandi uraziruta ndetse ikimenyimenyi waramanutse igikuzimu umunsi wari kuzimu wambuye satani ifunguzo umwambura ububasha n'ubutware bisobanura iki bisobanura ngo iyo uza kuguma ikuzimu abadayimoni na satani bari kutumara ariko wazamukanye ubutware ugaragaza ko utsinze satani bituma natwe tugira imbaraga kandi ujya mu ijuru bavuze ngo uduhaye ububasha n'ubutware bwo kandagira inzoka na skorupiyo data turica abazimu n'abadayimoni mu mbaraga zawe turagushima imbaraga dushizemo n'ubutware dushizemo byo gushika abapfumu n'abarozi tukamenya ibyo bibwira n'ibyo bakorera abantu mana turabigushimiye yemerera rero igaragaze muri iki gihugu kora ku maso abanyarwanda bahumuke kora ku maso abarundi bahumuke kora ku maso abakongomani bahumuke kora ku maso umuntu wese wumva ikinyarwanda yumve ibyo ukwiriye kumubwira avumbure ibi by'abapfumu abone ko nta mbaraga nta n'umumaro nta n'icyo bibamarira uretse gucirira abagome uretse gucirira imyuka mibi izabamaraho ikabatwaza igitugu ubuzima bwabo bwose mana rero rinda abantu kubimbata n'ingaruzwa mu mito za Satani ahubwo abantu buzura umwuka wera bakiri Yesu umwami n'umukiza bave mu byaha bave mu kuraguza bave mu guterekera bave mu gusambana bave mu businzi bave mu bugome bave mu mashyari bave mu igomwa batandukanye n'ibyaha byose nabo komeza kwigaragaza imbaraga imyuka mibi y'abapfumu muri iki gihugu yitsinde mu izina rya Yesu mana abadayimoni barigaragambije hari umurongo nyirantarengwa barawurenze baturaga mu marimbi baturaga ikuzimu baturaga mu birwa baturaga mu bimuga baturaga mu mahembe baturaga mu masafuriya baturaga mu dukono none baraje bagera no mu migi no mu matara hose baravogere no mu nsengero binjiyemo Yesu ongera umandura imbaraga zawe zitwika abazimu n'abadayimoni abadayimoni batinye kandi abanyamakuru rwo bamamaza ubupfumu nabo ibi bitangaza makuru usure banyirabyo bereke ko ibyo barimo bakina nabyo batabizi ejo bashobora kwadukirwa n'izimbaraga z'umwijima mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen abakoze subscribe Imana ibaho umugisha abatarekoze mukomeze muyikore kugira tujye tubana muzima bwacu bwose bwa buri munsi kuri yica no muzungukiraho byinshi ijambo ry'Imana ribohora kandi rikiza ribavana mu byaha no gutahura incakura zishe mu madini ndetse n'ibintu by'imyuka mibi ntimukwiriye kubitinya ntimugatinya abadayimoni ntibatinyitse na abadayimoni bameze nka zambwa z'imisega ziba reka mbabwire abadayimoni bameze nka zambwa z'imisega za zindi zimokera ku gipango kwa shebuja wakandagira gucyo ukabona zaje zikwiruka nka wahagarara ukabona zifunza amaferi watera intambwe zigasubira inyuma ziruka
abadayimoni nabo rero batera ubwoba ariko nta kintu bamaze kugira ngo mveke abadayimoni nta mbaraga bafite nta nubushobozi bafite muri mwebwe ninde muntu nkurikiye waryamye abadayimoni bakaza kumuniga kuvuga bikamunanira bamufata akavuga ngo mu izina rya Yesu bagahita bakurekura abadayimoni bameze nk'imbwa z'imisega nimukabatinye rero ntacyo bavuze ibyo urota ibigutera byigutera ubwoba isunga amaraso ya Yesu isunga imbaraga za Yesu zitwikabazimu n'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo kuko iryo zina